Ibihe byiza nshuti bakunzi ba TV10 twizere ko aho muri mukomeje kumererwa neza ariko kandi mwakomeje kunogerwa na gahunda ndetse n'ibiganiro twakomeje kubagezaho ikaze no muri iyi twinjiyemo ni amakuru mu buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Shemsa Ubimana mfatanyije n'itsinda rigari igiye kumfasha kugira ngo aya makuru aze kubageraho atunganye mu izina ryabo bose twongeye kubaha ikaze. Amakuru tuyahereye ya Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu aho mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uraho i Abu Dhabi yagiranye ibiganiro na Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ni Perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Ibiganiro by'abo bakuru b'ibihugu byombi bikaba byibanze ku gukomeza ubufatanye bufitiye inyungu impande zombi hagati y'u Rwanda ndetse na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu no ku buryo bwo kwihutisha iterambere rirambye hagati y'ibyo bihugu. Nyuma y'ibyo biganiro abakuru b'ibihugu byombi bifatanyije n'abandi bakuru b'ibihugu na za guverinoma mu gutangiza inama yiga ku iterambere rirambye Abu Dhabi Sustainability Week. Mu ijambo yagejeje ku bitabiriye iyi nama, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko gahunda yo kongera ubukungu burambye ku isi itaratanga umusaruro yitezweho by'umwihariko ku mugabane wa Afurika, bityo ko hakwiriye ubufatanye buganisha ku gukoresha ikoranabuhanga ryatuma hubakwa iterambere ry'ubukungu utangiza ikirere. Unfortunately, the global sustainability agenda as it stands has not yet delivered on its promise, particularly for Africa. Gahunda yo kongera ubukungu burambye bw'isi y'ubwayo ntabwo iratanga umusaruro yitezweho by'umwihariko ku mugabane wa Afurika. Ubushake bwa politiki ntabwo bujyana n'ibikorwa ahubwo bidusiga mu mpaka no kwitana ba mwana. Politiki zishyirwaho ntizijyanye n'imibereho nyakuri y'ibihugu biri mu nzira y'iterambere. Iyo bigeze kuri Afurika ibi ngora abahizi kuko icyambere biteganijwe ko mu mwaka wa 2050 umubare w'abaturage bayo uzikuba kabiri. Ubu bwiyongere bw'abaturage bivuze ko ubukungu bwacu bugomba kujyana n'ibyo Afurika ikeneye birimo amazi, ibiryo, ingufu ndetse n'akazi. Kubw'ibyo rero kugira ubukungu burambye ntibyoroshye kuri twe. Tugomba kubaka iterambere ari nako twubaka ubukungu butangiza ikirere. Kugera kuri izo ntego zombi tugomba gukoresha ikoranabuhanga ryagutse kandi ryadufasha mu kugera kuri ubwo bukungu. Twemera ko iterambere rirambye ari imbaraga zihuriweho ndetse nta gihugu cyarigeraho cyonyine. Tugomba kwigira ku makosa yahise ndetse tukarenga politiki zitudindiza. And move beyond political frameworks that keep us in a stalemate. Iyi nama ya Abu Dhabi Sustainability Week ikaba igamije kurebera hamwe uburyo bwo kongera ubufatanye mu guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe, inzitizi zigashakirwa ibisubizo. Muri iyi nama hanafatwa ingamba zigamije guteza imbere ikoreshwa ry'ingufu zisubira kandi zitangiza ikirere. Hanarebwa kandi ku ikoranabuhanga rigezweho ryafasha ibihugu bitandukanye mu kurushaho kugana muri uwo murongo wo kurengera ibidukikije no guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Tuve aho i Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu tugaruke i Kigali mu Rwanda aho abatwara ibinyabiziga mu mujyi wa Kigali bavuga ko essence ku masitasiyo amwe n'amwe mu murwa mukuru wa Kigali yabuze ku buryo ngo hari n'izatangiye gufunga kubera kubura essence. Byinshi kuri iyi nkuru na Ntambaraga Hareon. Ikibazo cy'ibura rya essence kuri amwe mu masitasiyo yo mu mujyi wa Kigali cyatangiye kugaragara mu mpera z'icyumweru dusoje nk'uko bivugwa n'abafite ibinyabiziga. Uyu mumotari aravuga ko yamaze iminsi 2 nta essence afite. Byambayeho maze iminsi 3 najyaga kuri sitasiyo nkashaka essence nkayibura, ariko kubw'amahire hari aho zabaga ziri cyane cyane ku masitasiyo ya SP iho urajyayo ukabona essence, ariko izindi sitasiyo na essence yari ihari. Ariko ku ma SP hari ama essence njye maze iminsi 2 narabuze essence, ariko nagiye kuri SP bahita bama essence nduzuza. Kimwe n'abagenzi be bamotari nabo baremeza ko bakoze ingendo ndende bashaka essence bakazibura ku masitasiyo. Byambayeho. Byagenze gute? Nagiye ku Kinamba kizeyo nsanga essence ntayirimo. Ngeze hano kagunzanye umugenzi wa hano essence sanga ntayihari. Manutse Karuma hakurya kuri obisi hakurya iriye nsanga nta essence bafite. Birangira bimbereye ikibazo rero. Ubwo nagombye gukomeza hehe kujya Ikabuye. Essence nayifatiye Ikabuye.
esanse yamaze iminsi 3 ntayo. Ubu menshi yafunze sinzi ukuntu byagenze. Hari amasitasiyo hano kuri muhanda ujya ku Puwaruru wagenda ku masitasiyo menshi wagasanga arafunze nayo batafunze amasansi twayabuze murabona ahantu hamwe namwe ntabwo riri hose sinzi ukuntu byagenze kabisa. Mu igenzura abanyamakuru ba Radio TV10 bakoze mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali basanze hari amasitasiyo tutashatse gushyira ahagaragara ku bw'inyungu z'ubucuruzi adafite essence. Hari umushoferi w'imodoka twasanze maze kumakanira ko nta essence hari. Izangwe essence yashize sinzi uko bimeze kabisa. Kugereza ingaruka rero. Nawe urabona ko ingaruka irabaye nyine ubuse we ntubira ko ingaruka ibaye koko. Nimbe essence ibuze. Kandi tuzi ko ari kuri station ahandi wayikura neza. Mu bihe bitandukanye abamotari bagiye basunika za moto zabo bakamburwa abagenzi kubera kubura aho bakora essence. Urumva ushaka kugera wacimura amafaranga mwagira mu nzira ntabakikwishyuye ahita yigendera. Urumva nta kundi kuntu wabigenza ubuhombye kabiri. Ikintu twasaba guverinoma yacu ya leta no kudufasha nk'ababyeyi n'ubundi bahora badufasha bagaca inzira zose zishoboka nk'ababyeyi tukabona essence kuko bigeragezo turimo by'igihe byo kubura amafaranga ntago bitworoheye. Niba turwanaho nk'ababyeyi batuzanire essence dukore. Abagenzi nabo bagaragaza ko byabereye uruzo rukomeye gutega moto ibice bice kubera ikibazo cya essence kubera ko essence iba yabashiriyeho. Yego biteye isoni biteye n'ipfunwe kubona motari abona umugenzi yanyura kuri station ngo nta essence dufite. Wagera imbere moto ikabirijunguje ugasanga umotari muri kumwe uramutana urugamba arasunika nawe ukoreho inyuma. Ubwo ingaruka bingiraho aho ngiye ntago zabanyigereye igihe. Ejo byambayeho hari Kacyiru nateze umumotari tugiye mu mujyi tugeze peage essence mushiriraho. Ubwo rero nta kindi twari gukora nateze indi ndamwihorera nase niko bigenze gute. Essence yamushiriyeho turi kuzamuka peage arahengeka tugeze imirongera ko yahengetse gashiramo yabuze essence. Nyiri station itari ifite essence Bwanahirwa Honore avuga ko bishyuye essence ku bigo baranguriraho ariko ntibayibonera ku gihe. Ariko bigateganywa n'igihe waguze igihe agiye guhabwa. Ni first come first serve. Ni ukuvuga ngo uguze mbere niwe uhabwa mbere uguze nyuma agahabwa nyuma. Hari amajwi twabonye muri kimwe mu bigo biranguza essence hano mu gihugu agaragaza ko hari habaye ikibazo cyo kubura kwa essence mu Cyongereza yise shortage. Yego ni hamaze n'itari ikibazo cya shortage ariko essence ubu birahari. Byararangiye essence ubu birahari aho mwajya hose mwayasanga. Twagerageje kuvugana na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo ariko ntibyadukundira. Ntambara Gahlewo TV10. Tuve mu mujyi wa Kigali dukomereze i Huye mu majyepfo y'u Rwanda. Hari bamwe mu batuye muri aka karere ka Huye bavuga ko nubwo bafite umuriro w'amashanyarazi bamaze igihe kinini badacana bitewe nuko uwo muriro bahawe ngo udafite ingufu. Banabaza ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG kikababwira ko kizaza kubisuzuma ngo bikemuke ariko ngo bagategereza bagaheba. Babiganirije Prince Theogene Nzabihimana. Aba baturage bo mu karere ka Huye mu murenge wa Tumba mu kagari ka Cyarwa bavuga ko bamaze igihe kinini badacana kandi bafite umuriro w'amashanyarazi bitewe n'uko uwo muriro bahawe udafite ingufu ndetse ukanabatwikira ibikoresho ukanateza n'ibindi bibazo bitandukanye. Muri akazi ko gusudira jewe ariko nasudira abantu muri kayo bakaneza ingaro ngo bakora ibintu bidakomeye kubera umuriro utari mwinshi n'abacana nimugoroba umuriro urabura nimugoroba guhera saa 12 ntabwo bongera kubona umuriro abantu bacana birashya kubera umuruza nabi. Ikibazo cy'umuriro giteye inkeke bitewe nuko nawe ubu byumva ko abaturage babikwibwirira dore n'ubu bawagiye kandi ahandi urimo. Dufite umuriro mukeya muri uyu mudugudu wa Taba. Ugeza saa 12 umuriro ukaburagiye tukongera kubona saa 5 z'ijoro. Ni muke cyane nta ngufu ufite. Umuriro uradutwikira ibintu, hari ibyuma dufite bitanavuga. Ubu ufite nka ampuri yarahiye, televiziyo yarahiye ejo bundi kubera umuriro ugenda ukaza ari mwinshi mu kanya mu kandi kanya ukaza ari mukeya. Ubu ngubu nakagombye kuba nareba uburyo kinaturagisha nk'inkoko. Ibyo bintu sinabikora kandi mba numva mbyifuza. Nimba ntabasha gutera ipasi ni gute uwo mushinga nawe ujyamo. Abaturage bavuga ko iki kibazo ndetse n'ibindi bijyanye nabyo bagerageza kubimenyesha ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG bakabwirwa ko baza kubikemura bagategereza ko baza kubikemura bagaheba.
batubwira yuko ngo bazaza nuko batubwire ntabwo bajya bahakana tugategereza tugaheba urebye ukuntu nyine twe tubabwira ngo baze bongere no muriro nibaze kuwongera nabyo tubona ari ikibazo rege nyine barayihamagara nkuko ngeze birebe nyine bakababwira ngo turaje bikamara nk'igihe nk'icyumweru itaraza ntabwo rege hitiza iratinda kuza nibi umuriro wacitse ahantu nibaze ngo babikemure ntabwo kikosobwe buri gihe turabivuga ahubwo urakoze kuba tukubonye tubonye tukabivuga. Ku bibazo byose aba baturage bibaza umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG ishami rya Huye Kayibanda Omar avuga ko bizwi akavuga aho bigeze bikosorwa akanagaruka ku byo bavuga ko badahabwa serivisi uko bikwiriye. Icyo kibazo cy'abo baturage gifite ishingiro kandi turanakizi. REG ntabwo yicaye turimo kubikoraho. Hari amasoko yatanzwe kuri ba rwiyemezamirimo bazatangira mu kwezi kwa gatanu bakora ivugurura ry'imiyoboro yose aho ngaho cyane cyane aho ngaho muri Cyarwa ku buryo bazongeramo transformer nshyashya basimbuze n'ibyo biti bigiye bishaje bishobora gutera impanuka. Ikibazo cy'uko hari abajya bakenera serivisi za REG ntibazibone ubundi ntabwo icyo kibazo twari tukizi ariko niba banahari twabashishikariza kuduhamagara ku mirongo itishyurwa 27 cyangwa bakatugana hano kuri ofisi zacu za REG ishami rya Huye naho twabafasha. Uyu muyobozi avuga ko ikibazo cy'umuriro udafite ingufu muri aka karere ka Huye kitagaragara muri uyu murenge wa Tumba gusa, akavuga ko n'ahandi bigaragara hari gahunda yo kuvugurura bagahabwa umuriro ufite ingufu. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV10, Huye mu ntara y'Amajyepfo. Namakuru arambuye ya TV10 mugikomeje gukurikira mbahaye ikaze nanone. Ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana kiravuga ko kugira ngo ikibazo cy'abana bajya mu muhanda gikemuke ari uko cyakemurwa uhereye mu miryango kuko ariyo ntangiriro. Ibi byagarutsweho mu biganiro byahurije hamwe iki kigo ndetse n'abapadiri bashinzwe iyogeza butumwa ry'abana muri Kiliziya Gatolika hagamije kurebera hamwe uburyo ibibazo byugarije abana byakemuka. Inkuru irambuye na Emeline Babazi. Hirya no hino haracyagaragara abana ku mihanda babiterwa n'impamvu zitandukanye. Iki ni ikibazo gihangayikishije kuko abo bana usanga baho mu buzima bubi bigatuma nabo bishora mu bikorwa bibi birimo ubujura, urugomo no kunywa ibiyobyabwenge. Iyo uganiriye na bamwe muri aba bana bakubwira ko bimwe mu bituma baza mu mihanda ari imibereho mibi babayeho mu miryango yabo ndetse n'amakimbirane. Icyakora nabo bakagaragaza ko ubuzima bwo mu muhanda batishimira kububamo ko babonye ko babukurwamo babyishimira. Ariko twege impamvu nge naje mu muhanda unugo ntago abubwumvikana ndanizira mu muhanda maze imyaka 2 ngewe ndarari ari hakurya mu bikingi kuri skoro maze imyaka 8 mu muhanda ngewe ukuntu mbayeho ubuzima bwanjye niterera inganje naturutse mu Bugesera kwa Kajguri jewe nirarira hano mukina ninjye n'aba bana ariko njyewe ndifuza kuzava muri no muhanda gasubira ku ishuri muri kuno kwezi. Ndifuza ko ahubwo ko perezida yadufasha nkatwe mu muryango tutishoboye akadufasha baradufunga bakadukubi njye na keshi n'inkovu ndazifite ngizi hano. Ubuyobozi nabusaba yuko banjana mu ishuri nkiga mwadufashije mukadusubiza basi ku ishuri bakareka kudukubita. Nicyo tubishabira nka leta. Ahubwo nanarira avuta tubona nariro zaganda afite ku mutima urakaza cyane nuko bafasha ubufasha bwose bama nabweme. Ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana nacyo cyemeza ko cyari ikibazo gikomeye. Icyakora ngo hazakomeza gushyirwa imbaraga mu kugikemura hibandwa cyane cyane mu miryango kuko byamaze kugaragara ko ibibazo bitandukanye bigaragara mu miryango ariyo ntandaro y'uko abana bajya mu mihanda. Uyu ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana Ingabire Assumpta. Kibatera kujya mu mihanda ari abana akenshi impamvu ishingiye ku muryango iwabo. Wenda iwabo babana mu makimbirane, wenda umwana arirwa n'umubyeyi umwe
wenda iwabo ntibamwitaho uko bikwiye, baramuhutaza bimwe twavugaga. Ibyo byose bituma umwana ahunga aho hantu akajya ahantu we kuri we yita ko ari heza hazamufasha kandi haramwangiza. Rero icyo nka leta tuteganya cyane cyane ni ukujya gukemura ikibazo kiri iwabo mu muryango, nimba ari ikibazo cy'amakimbirane, nimba ari ikibazo cy'ubushobozi buke, nimba ari ikibazo cy'imyitwarire y'ababyeyi, kuko hari abana batubwira ngo ababyeyi bataha basinze bakabakubita nta n'impamvu. Ni ukujya gukemura ikibazo ku isoko, ni nabyo uyu munsi dukora. Kumva rero kugira ngo duce burundu ikibazo cy'abana bajya mu muhanda cyangwa ubuzererezi, tugomba gukemura ikibazo cyo mu miryango bakomokamo. Musenyeri wa Diyoseze ya Kibungo akaba na perezida wa komisiyo y'abepiskopi ishinzwe iyogezabutumwa ry'abana Jean-Marie Vianney Twagirayezu yavuze ko nka Kiliziya bazakomeza kongera imbaraga mu guhangana n'iki kibazo. Tubishyize ku mutima, ni ikibazo navuga cya buri wese, ariko muri Kiliziya Gatolika gishyiraho umwanya uhagije. Nanone mu bushobozi hari paruwasi nyinshi zikora uko zishoboye kugira ngo zifashe bariya bana bave mu buzima buciriritse butari bwiza bagane mu buzima bwiza. Kugeza ubu nta mibare ya nyayo igaragara y'abana baba mu muhanda. Icyakora imibare y'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA igaragaza ko abana 3465 bangana na 91.6% aribo bamaze gusubizwa mu miryango bakuye mu mihanda. Emeline Mbabazi, Radio TV 10. Amakuru yacu tuyakomereje mu karere ka Rusizi, aho nubwo bavuga ko babitangiye bacibwa intege n'abantu batandukanye, abakobwa babiri bafite ubumuga bw'ingingo babarizwa mu rubyiruko rw'abakorerabushake mu murenge wa Bugarama baravuga ko kwifatanya n'abandi byahinduye imibereho yabo. Babiganije Jean de Dieu Ndayisaba. Dusenge Merida na Nyirategekimana Primitiva bombi bo mu murenge wa Bugarama bahuriye kuko bafite ubumuga bw'ingingo basaba kwifashisha inyunganirangingo. Gusa ntibyabujije kwifatanya n'undi rubyiruko kwitabira gahunda rwo gukora rushake mu kubaka igihugu batitaye kuba bacaga intege nk'uko babivuga. 2017 nibwo natangiye kujya mu bayumfu, 2018 mba umwe muri komite. Ngitangira nyine abantu baravuga ati si wazabishobora, kuko azashobora kugenda uko bagenda bizagenda ute. Aho nkabwa tumva nubwo ameze gutya ariko ndashoboye gukorera ubushake. Nasanze gukorera igihugu nta gihombo kibirimo. Nakoreye gushaka uko nshobojwe, nkajya mfite ubumuga, nagize ishaka n'umwete byo kumva ko ngomba gukorera igihugu. Abenshi bumvaga yuko bitashoboka ibintu ndimo nshaka gukora, ariko buri ibintu byose washizeho mu bushake birashoboka. Harimo benshi banciye intege ngo ibintu urimo urashaka gukora ntabwo uzabishobora. Iyo habaye igikorwa dukora ahashoboka bangezayo nkagerayo, ariko iyo ari ahantu hagoranye. Umuhuzabikorwa w'urubyiruko rw'abakorerabushake mu karere ka Rusizi Bampire Gervais avuga ko nubwo bafite ubumuga bitabuza gutanga umusanzu wabo, imbaraga zabo zingana na cyane ko ngo ari byo babasha gukora kandi neza. Muri Covid twari turi kumwe, nubwo ubona wabonye harimo ugendera mu igare, harimo n'ugendera ku mbago, ariko ibyo ntibyababujije kwitanga nk'abandi kandi umusanzu wabo waragaragaye. Mu by'ukuri ukuri wabona n'intege zabo wavuga ngo bafite intege nke nk'uko abenshi babibara, kandi nk'uko nabo babibibwiriye babikora babikunze. Wari uzi ko buriya nka kiriya kirakari gukora kuri poste de santé byatangiye badusaba korerabushake, ubu ngubu bageze ku rwego rw'aho abona umushahara kandi umufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. Nubwo babitangiye bahura n'abacantege, kuri ubu bombi bishimira icyo byabagejejeho, kwaba kwisanga mu bandi no kumwe muri baraje kubona akazi kamuhemba, nyamara yaragatangiye ari umukorerabushake. Byagize akamaro. Ubu nanjye ndi umuganga, aho nkora kuri poste de santé ya Pera, nakira abaturage, abarwayi, mbese abakiriya muri rusange. Nibyo byampesheje kubona isabune, mbona isabune bitangoye, nkabona amavuta yo kwisiga bitangoye, nkabona imyenda, umwambaro, ibyo kurya. Nge kuba ndi umuyufu hari ibyo bimfasha cyane mu buzima bwanjye, bitewe n'uko hari ibyo bimfasha kuba ndi kumwe n'abandi bagenzi banjye tudahuje ibibazo. Hari ibyo bimfasha bindinda kwigura.
umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga mu ntara y'Uburengerazuba Leandre Mugiraneza ashima umuhate wabo akanavuga ko bigaragaza umusaruro w'amahugurwa abafite ubumuga muri rusange babona agamije kubibutsa ko kugira ubumuga bitavuze ko bibambura ubundi bushobozi. Biba ari byiza cyane kubera ko ni ukwereka n'abandi banyarwanda bose no kwereka n'abafite ubumuga n'abadafite ubumuga ko nabo hari icyo bamarira igihugu kandi nabo bashoboye. Duhora tuvuga ko kugira ubumuga ntabwo ari ukutagira ubushobozi. Iyo rero hagize ufite ubumuga wiyumvamo ubushobozi akiyumvamo n'ubushake, twumva inyigisho duhabwa mu matsinda yacu n'ubuvugizi dukora twumva byaratanze umusaruro. Imibare itangwa n'ubuyobozi bw'urubyiruko rw'abakorerabushake mu karere ka Rusizi igaragaza ko mu karere hari abagera ku 52,416 muri bo abagera ku 57 bakaba bo mu murenge wa Bugarama ari naho abafite ubumuga babarizwa. Mbese natwe turashoboye muri make. Radio TVT ni mu karere ka Rusizi, Gendi Jean de Dieu Ndayisaba. Izi dukomereze i Rwamagana ni mu burasirazuba bw'u Rwanda hari imfubyo mu muryango w'abasigajwe inyuma n'amateka mu murenge wa Muhazi ivuga ko yubakiwe n'urubyiruko ndetse n'abaturanyi gusa ngo baracyagorwa nuko abana batanu basigaranye batabona uko biga kubera kubura ubushobozi. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buvuga ko ngo bukomeza gukorana n'umurenge kugira ngo iki kibazo gihabwe umurongo nkuko babitangarije Yusuf ubona bagenda. Nyuma yuko ababyeyi batuyisenge Vestine mu mudugudu wa Kabeza mu kagari ka Byeza muri uyu murenge wa Muhazi bitabye Imana, aho umubyeyi w'umubyara Mukanyarwaya Jeannette ari werutse kwitaba Imana mu mpera z'umwaka ushize, wahise atangira guhura n'ubuzima butamworoheye kugeza ubwo inzu babagamo nk'umuryango wasigajwe inyuma n'amateka isenyutse, ngo bahise batabarwa mu by'ibanze birimo kubakirwa inzu, ariko ngo kugeza amagingo abana basigaye bakigorwa no kubona uko bajya mu ishuri. Ndishima birenze urugero kuko mbona yuko nanjye ntari njyenyine kandi bikampa n'icyizere cy'ejo hazaza nko kuba umubyeyi yaransigiye n'abana nyine ubwo nabo ndabarera. Nyine byabaye ngombwa ko inzu igiye kutugwaho baratwimura bajya kuducumbikira ahandi, inzu baraza barayubaka, ubwo ngubwo mba mu ikode ariko byarangoye nyine kubura umubyeyi wanjye. Ikintu bamfasha nuko wenda abana banjye babasha kujya mu mashuri bakabasha kwiga n'ejo bakabasha kwiteza imbere. Urubyiruko ruri ku rugerero muri uyu murenge wa Muhazi ndetse namwe mu baturanyi b'uyu muryango bavuga ko nyuma yo kubura ababyeyi bagira kandi ngo banagize uruhare mu kubakira uyu muryango inzu yo kubamo, ariko kandi bagasabira uyu muryango ko leta yabafasha mu myigire y'aba bana basigaye. Uwo turi gufasha ni urungano nawe, kandi kubura ababyeyi ni ibintu bikomeye cyane umuntu ahura nabyo mu buzima ataraniteze. Ngiye ukuntu mbifata nuko ni urukundo twebwe tumugaragarije tukamuba hafi nk'abavandimwe. Biba binshimishije kuko nawe hari impamvu niba yaratumye nyine wenda ibi ngibi wenda nawe uyu munsi niwe wenda nanjye ejo byabanje. Aha ngaha natwe ubwacu twagiye tugira uruhare rukomeye cyane kubafasha, tukabaha bugufi tukabaha imbaraga zacu mu buryo dushoboye. Biba bibagoye gushaka imibereho, uko kwiga no kurya ni ibintu bibavuna cyane. Leta buriya ibigenje igize uko ibigenza nyine ikabafasha, nkatwe mukajya mutuvuganira nk'aho hejuru, bakajya babasura kenshi bakabafasha iyo myambaro, ibyo kurya, school fees ku ishuri. Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonyumuvunyi Rajab yavuze ko nta mwana ukwiye kuba yata ishuri kuko ngo ubushobozi busabwa ari buke, gusa ngo barakorana n'ubuyobozi bw'umurenge kugira ngo iki kibazo gikemurwe. Kubakira umuntu biri muri gahunda y'icyo twita graduation from poverty, no gukura abaturage mu bukene. Ubukene rero ntabwo bugarukira ku nzu gusa, abafite n'ibindi akennye, ariko icyo twavuga gukura abana mu ishuri cyangwa ko batagiyemo bwo biba ari uburangare bwe, kuko na hano hafi hari amashuri kandi abana b'abanyarwanda bigira ubuntu, ari amafaranga 975 bishyura ni make, ariko n'utayabonye ntago bimubuza kwiga. Yewe n'agakaye n'agakaramu turabishaka twebwe no ku murenge biba bihari ku buryo umwana w'umukene bitamubuza kwiga. Numva rero ari uburangare yagize, turakomeza dukurikirane tumufashe ku buryo nta mwana uzasigara mu rugo. Uyu muryango wa Tuyisenge Vestine wabuze ababyeyi bari Nyakwigendera Mukanyarwaya Jeannette na Havugimana Auguste wasigayemo abana batatu muri bo bakaba batiga kubera kubura ubushobozi, ari nahera asaba leta ubufasha kugira ngo aba bana babe bafashwa kugira ngo bajye ku ishuri. Yusufu ubona bagenda, Radio TV 10 mu karere ka Rwamagana.
Ikaze noneho mu makuru yiriwe avugwa hanze y'u Rwanda, reka tubabwire ko nyuma y'uko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden atangaje ko amasezerano yo guhagarika imirwano iri kubera muri Gaza no kurekura imfungwa ari hafi gushyirwaho umukono kuri uyu wa kabiri, abahuza ba Israel n'umutwe wa Hamas bahuriye i Doha kugira ngo basoze ibijyanye n'amasezerano yo kurangiza intambara muri Gaza yahungabanyije uburasirazuba bwo hagati. Abahuza n'impande zihanganye bose bahuriye muri Qatar kuri uyu wa kabiri bavuze ko amasezerano ari hafi kugerwaho. Icyakora nyuma y'amasaha arenga 6 ibi biganiro bitangiye, nta cyemezo kiratangazwa cyafatiwe muri ibyo biganiro. Ibikubiye muri aya masezerano harimo kurekura imfungwa, guhagarika imirwano, kongera umutekano w'ubusugire bwa Israel ndetse n'ubwisanzure mu kugeza ubufasha bw'ibanze ku mpunzi za Palestine zakomwe mu nkokora n'iyi ntambara yatangijwe na Hamas, nk'uko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden wagize uruhare muri ibi biganiro yabitangaje. Ku ruhande rwa Hamas yavuze ko ibi biganiro byageze ku cyiciro cya nyuma kandi ko yizeye ko ibiganiro bizabyara amasezerano nyuma yo kunga ubumwe kwakozwe na Qatar, Misiri ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni mu gihe ariko umuyobozi wa Israel we yavuze ko aho ibiganiro bigeze byo gutanga icyizere nubwo bitaragera aho bakeneye. Ayo makuru yiriwe avugwa hanze y'u Rwanda akaba nayo tugejeje ku musozo wayo twari twabateguriye mu izina ry'itsinda rigari ryafashije gutegura no kubagezaho aya makuru. Turabashimiye kandi cyane kuba mwabanye natwe muri aya makuru. Mwari kumwe nanjye Shemsa Uwimana, mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Hagati aho gahunda n'ibiganiro bya TV10 byo birakomeje, bikomeze bibanogere.